Alexi ugiye gukura uwo muntu nimba ari mwamikazi bakuzaniye, ashobora kuba ari mubyara we, dore abantu bazabasa, ashobora kuba ari murumuna we, umukure hako kantu bamushize mu maso, nusanga ari we ushaka kumuhobera n'ikimenyetso kigaragaza ko ari we, nusanga atari we tubwire umuryango wabo uje kutuzanira mwamikazi. Agona muri chuna tura ibyumore biranezeza ukuboko kwawe anezeza yishimye ageza Alexi niwe niwe cyane akasabe mwamikazi niwe cyangwa ni murumuna we, reba neza wari utwikiriye kurabona ari we. Reka dukomere Imana amashyi, babyemeje ko ari we. Reka sabe pare babaheza impeta, mwongere mwerekeraneho murebane, umwe afate urwo yambika mugenzi we, undi afate urwo yambika mugenzi we. Alexi ugiye kugaragaza amarangamutima yawe, ushobora kuvuga ijambo, ushobora gusubira inyuma kugira ngo amafoto azoshire kuri statika. Ugiye kuvuga ikiri ku mutima wawe, ubwire umukunzi wawe uko ubyumva n'uko ubishaka. Karibu papa. Abantu bagahindura amagambo, niyo yonyine yo kwiringirwa, izeye kwidahinduka. Amen. Numuririmbye nyine. Reka twumve Angel, ngaho nawe vuga imitoma yawe. Zamura ukuboko Didier. Wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo, nzagukunda, nzakubaha, nzakubahera umuryango, Imana izabimfashemo. Amen. Bega imitoma myiza. Adamu yaravuze ngo nakara ko mumara n'igufwa ryo mu magufwa, ibyari bimwuzuye. Imana iguhe umugisha. Reka babahe babanze basinye. Didier, ngewe byishimo Alexi, ngwisemo wowe mwamikazi Kanyana Angel ngo umbere umugore w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo. Gusezeranije ko nzagukunda, ko nzakubaha kandi nzakubahisha muri byose, tugwaye cyangwa turi bazima, dukenye cyangwa dukize. Ndemeza ko tuzabana akaramata, ko nta kizadutandukanya kinsurutseho. Imana imfashe gusohoza iyi ndahiro. Amen. Angel, Ngewe mwamikazi Kanyana Angel, egereza mikrofone. ngewe mwamikazi Kanyana Angel, ngwisemo wowe byishimo Alexi, ngo umbere umugabo w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo,
ngusezeranije ko nzagukunda, ko nzakubaha kandi kubahisha muri byose, turwaye cyangwa turi bazima, dukenye cyangwa dukize. Ndemeza ko tuzabana akaramata, ko ntakizadutandukanya kinturutseho. Imana ifashe kuzasohoza iyi ndahiro. Amen. Hanyuma hariya hari igitabo musinyaho. Ntabwo nabona icyo nakwitura, ibyo unkorera biranezeza.
ya twakwicarira muri B'Imana we imirimo we imirimo uhora ukorera Yesu we uzamura ibiganza we imirimo we Hallelujah, hallelujah. Imirimo Yesu we Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imirimo Yesu we Singipite kuhangaika Yesu amerema Singipite kuhangaika Yesu amerema Singipite kuhangaika Yesu haleluya reka tuzamure Imana ibiganza bari hano twese haleluya ya turabakiriye mwese muri iyi gahunda igiye gukurikiraho ndabizi ko tuvuye